Nzajya nzagushima uko mbyibutse, nzajya nza imbere yawe, uzandinde kwibagirwa mwami wanjye, uko mbyibutse nzajya nza imbere yawe. Aho wankuye niho hari hakomeye, ibyo wankoreye, ibyo wankoreye, abanyanga bose baragakubitwa n'inkuba. Gazuka mubwire Yesu wacu ni rubasha. Buriya nahereye kare nkumva mwumvira uratinyuka ugafata indirimbo z'abandi ukagenda ugashyiramo ibifuti wiboneye. Ariko Migo, Iki se wowe? ndakwiyamye, ndakwiyamye. Wiyamye yigitse mu buhe buryo? Wiyamye muri uru rugo. Uru rugo se ndujemo kangahe njyewe? Singushaka muri uru rugo. Bibaye ubugira gatatu. Sinzagaruka, sinjye bikubwiye. Singukeneye kuba wowe wagera hano uri gusuzugura mushiki wawe. Mushiki wawe si uru runero ari rwo uri kuvuga ngo ndi kugusuzugura. Urunero. Eh. Urunero. Oya, nari bifite. Nagutera kombe. Ntabwo njyewe nari nzi ko uhari nari gajusha. Nushaka uririmba ugeze he, borogotwa ibyo uborogotwa, uboga ibyo uboga, nushaka unannye kuri se. Toka. None urabyemera? Sekizo. Yewe, njye menya kuri sima se kubera iki nakomeje kwiririmbira? Umbarata sister, komeza wiririmbire, uririmbe ibyo ushaka byose. Hari hakomeye. Hari. Ibyo wankoreye, ibyo wankoreye. Byari. Reka reka, mugezaho pe, mureke murekere aho ngaho. Yego. Ariko iyo bavuze ibyago muhita mubabara nyine, niyo Ni ukuri kw'Imana munesheje umutwe. Uzi ko uyu nguyu ari kumena amatwi? Ariko se mwese kumbura Izina ry'Imana Soniteke zavugaga. Guteza abantu ibibazo. Uyu nguyu niwe wagakwiye guhindura urubafure, bakagenda bagatereka ahantu bakajya bumva imiziki. Uzi ko ari gukubita wagira na ampuri ya gisibari. Nanjye mba numva ari byo. Nawe hari igihe ucuranga ugakabya pe. Ariko hari ramwe noneho wabibonye. Uyu wowe mubwiza ukuri, ujye ugabanya amagambo, ukubite feriyamu ese ubundi twahita nkahera, ujye uceceka muri make. None se njye mbaho ntaririmba? Oya, ujye uziba. Oya, nawe jya umuturiza, mu gihe abishaka ajya aririmba uko abishaka. Ariko se ubu ngubu niba nshaka kuririmba mwaretse njye nkiririmbira? Uririmbira ndetse niba ushaka kwiririmbira ujye uririmbira mu mutima wawe. Ziba. Ariko iririmbire buriya ratagaje, iririmbire. Urebe. N'ubundi babivuze ukuri. Babivuze ukuri, iyo umuntu yishimye ntabura abantu baza kuza kumuhangayikisha bamuvana mu Ariko ubu ngubu iyo ufite ibimyira ubura aho ujya kubyipfunira.